Tuganire ku by'abana banjye nako bacu. Jesus! Jesus! Niko se mugabo mwe, abana banjye rero bamaze gukura, bageze igihe cyo gushaka umunani. Ahubwo mu masambu dufite yose ni ayahe tuzabaha, ni ayahe tuzasigarana? Nizere ko atari jye uri kubwira, ariko ndakeka ari undi uri kubwira. Nase hari undi mugabo ngira utari wowe? Madamu, mubwize ukuri, niba ushaka ko tubana mu mahoro, ntabwo nshaka kumbwira ziriya nzingo zawe mu matwi yawe. Ubu nimereye neza. Ugize uti inki? Ntabwo nshaka, biri kumvikana? Ndakeka wanabyumvishe, nta mpamvu yo kubikabya ahubwo. Kuko se gute utabyumva? Bariya ni abana bavuye mu maraso yanjye, nabo bagomba gufata umunani, nabo bakibeshaho. Kumvikana. Harya ndi iki cyane? Ni umugabo wanjye. Bariya bana barakurana na se? Ntibandarana, ariko narababyaye. Ntubagaburira se? Cyane rwose. Barya ibyande? Si imiti yanjye barya? Naho gutekereza uvuga ngo twubake hano, urimo urashaka gutanga iminani. Urabura gutekereza ngo twubake hano, wabireka bikaba ingegero. Icya mbere birarya, biranywa, ngo babahe iminani. Wallahi ninongera kumva ubivuga ibyo bintu, urahukana cyangwa njye nahukana. Ariko naragenze ndabona. Ahubwo mpa amafaranga ajye kwimukira. Kare kabisubizo utabukwiye kuramo i Kigali ukanyarusa. Wahura n'iki ko ubunyonzi bw'i Kigali bwananiye? Ni iyihe none se ujya iwanyu gukora iki? Urabizi neza ko mama wawe yinjiwe n'undi mugabo. Ngaho mbwira ikintu ari bukumarire. Reka nkubwire, ngiye gusubirayo, ariko ibintu bijyanyeyo ni ibintu bitoroshye cyane. Ni ibihe nyine ko utabivuga ngo mbimenye? Bimbwire. Sha, nyine ngiye kwaka umunani. Imana y'u Rwanda, ubu urifata ukavuga ngo ugiye kwaka umunani? Umubyeyi w'iki gihe nta muntu ugitanga umunani, asigaye aguha umwobora rwobo ari uko yabishatse. Ngaho mbwira ukuntu ugiye kwaka umunani, nta hantu w'ikibi muri iyi nzizi. Ndiyahura, nibatawuma ndiyahura pe. Ariko ibigogi byahoze ibyo none. Cyangwa reka nkubwize ukuri, iyi sinayirambiwe, nibatawuma atanimanika. Reka nkubwize ukuri, wakwiyahurira muri Nyabarongo, wakwiyahurira kwa Makuza, dore ko numvise ngo n'ikigo gihe giherutse kwiyahura. Ibyo ntabwo bindeba, yarukira igenda watinze aha ngo kiriyahura, ubundi mugire ubwenge. Ubwo rero nawe nta yindi nama wangira, nta n'inama ugire habe na ntoya. Ubu reka nkubwire, naho ubutangiye ubu ngiye kwigendera kera nsezera nigende. Ntabwo nasezera ikibazo kigiye kwiyahura. Reka nigere rwose, ugiye kwiyahura. Gerayo, gerayo. Cyakoze cyo nkubwiye, ugiye kuba umusitari, amateleviziyo agiye kugukoraho, ibintu byose bigiye kukuvuga, ikinyamakuru, ubaye umusitari kubera ugiye kwiyahura. Ugende nanjye reka nigende. Ye, ariko siko wa mugani wasanga perezida agiye kwiyahura, kandi koko muri iyi minsi abantu bari kwiyahura buri kanya kubera ayo iminani. Reka nsubire njye kwa Sinkubeshye, ndumva n'ibitotsi biri kunca, mvuye gusara naniwe, ariko biriya bintu by'iminani ubyikuremo. Ndaje, ngiye kwirambika, turi kumwe, sibyo? Ariko wibuke ya mafaranga y'akagacupa, dore icyaka, dore. Ariko mana yanjye we, banza naravukiye ku ruha koko. Nshatse umugabo wa mbere arapfuye, nzanye uwa kabiri ngo arashaka kundira iminani y'abana, kandi abana banjye nabo barashaka iminani. Ubuse nzabigenza ne koko? Eee, nanaje naze tubiganireho. Ahubwo siko mbona yishimye mu mutwe, afite ikihe kibazo? Action. Mama we, uje kwaka umunani mu bunyonzi bw'i Kigali bwananiye, ubu We, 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 ngo umunani? Subiramo numve. Uje kwaka umunani, ubu ngubu ubunyonzi bw'i Kigali bwananiye. Bare rimwe, kabiri, gatatu, nakubona hano. Ntaje iwabo se uramwirukana ngo ajye hehe? Aha ni muri ruhurura se hazingegero? Kwimanje ni mutaba umunani, genda tajye kwiyahura. Wallahi mu bintu byo kwiyahura ndagushyigikira. Reka nze nkuzanire roke. Uramushyigikira? Ndimanika ni mutawuma we. Dore reka ngumva se akantu keza, mwana wanjye ari nyoko. Iyo aza kubugukunda ntabwo yari gutuma ninjira hano. Ariko abagabo yo. Roketi igura angahe hano? Rege ngo imugurire. Ndayimugurira pe, ndanayifungura wallahi Ari kugira umwana ngo wawe yice neza. wayimugurira. Uyu ni amaraso yanjye, jya umureba nawe wirebe. Njye ndi iki cyane? Uri umugabo wanjye, ariko mwese mufitiye agaciro, reka nta n'umwe nkeneye. Ariko ufite inda mu mutwe. Umunani umwana wanjye agomba kuwuhabwa. Wallahi ntawe ndi bwamuhe. Agomba kuwuhabwa. Wallahi ntawe ndi bwamuhe. Mama, uzi n'ibindi ubaga kandi ngenda gihe tuzahora ahandi hatari aho mugiye kwiyahura. Kwa Kabuga niho harehare. Araramuka agize icyaba nawe uhita unsohokera mu rugo mbona purake z'ikibuno. Ahubwo reka nkwereke, sibyo? Urabona ya sambu yo kwa Murokore, urabona ko ari ngari ukuntu, sibyo? Buriya umuntu ayigurishije mwiyubakira akajapa, ntabwo byaba ari sawa? Wallahi nanjye nkajya nta hantu hameze sawa. Iyo bigeze ku kintu cy'amafaranga, aho ngaho uca bugufi. Oya, amafaranga ni ijambo mbese cyaca iriya ngira urabona yakoresha iki? Tuvuge wenda, reka nkwereke, umuhaye miliyoni, itabi, inzoga, mbese umuhungu utanasara yakora iki? Urabona ku musigiti wowe? Wallahi reka ajye kuzana ahubwo notera ku. Turongeye ndiyahura. Amahoro shawe. Akumana ase mugabo, ibi ni biki ufite? Urabona ari ibiki? Ndabona ari ibiziriko. Ngiye kwiyahura. Wowe wiyahura? Ese uriyahurira iki? Nani ngiye ubu ngubu ngiye kwiyahura, ubu birarangiye. Papa Noheli nahuye n'urw'abagabo, wowe uzahura n'ibindi, ariko ikize ni igiki wowe nacyo? Reka mbwire Satani, reka mbwire. Umuvandimwe twamukundaga nari bigerayo amahoro, njyanjye ndayarize, wabuze kuzindukirayo. Ngiye ndiyahurira hano, ubu ngubu byarangiye, kuko ngewe ntabwo umva kuki bamwe nabirambiwe, ndiyahurira hano ubugeni nahabonye. Ngiye ndiyahura ubu ngubu ko ubuzima bwo mu isi nabuhaze, ngiye nabuhaze, ubu ngubu ngiye kwiyahura. Kambanze n'isengesho rya nyuma. Mana, banyimye umunani, ubu ngiye kwiyahura nze mu ijuru, kuko nta nariho hazambera heza. Oisi. Ndakumva murokore. Nimurokore, nimurokore. Murokore nawe se wari uri aho murokore? Ntabwo ntakura ahubwo se na pisto mboneye. Pisto. Kristo. Pisto. Umuhungu ndiri aha ngaha yagiye, uwo nguwo ngo agiye kwiyahura. Nanjye dusize ngo agiye kwiyahura. Njyewe rero kuririra ibintu nk'ingegera nka biriya b'ibicucu. Reka tujye kureba iwabo, tubabwire ko agiye kwiyahura, tugende. Birenze ngo umuntu Agiye kwiyahura, turaca aha ngaha twihute. Jesus! Jesus! Ayiwe, ko numva wagira ngo banjombye ikintu mu mutima, amabere ko yikoze nonsa abahu, habaye ibiki? Ninde wiyahura? Umuhungu wawe ariyahura. Ninde ngo nde? Muvuze ngo nde? Ariko mwagigira ngo urusaku mufite hano n'ibiki? Yicare hasi gato, yicare hasi gato. Uretse, ariko numvise bavuga ngo umuntu uretse gato. Ujya wiyahura. Ninde Bazaniye inkuru itari nziza. Ako se wabaye uretse wa mugabo bakaba Nawe ntumindeho, ntumindeho wowe. itonde ninde Ibicucu wiyahura? Utwara nirya we. Umubyeyi cyangwa umwana wawe arapfuye, haguruka. Inde upfuye? Inde upfuye? Ninde upfuye? Umuhungu wawe. Ariko uzi ko umwana ari nka se, turakubwira ngo umwana ariyahuye. Reba uwo musatsi. Umubwira bose ubu ngubu ari kwiyahura, ari hafi kwinangura da. Ayiwe. Ahubwo ubwo mwerekana ibyo yanyuze. Inde wiyahura? Arapfuye. Pisto wawe, pisto wawe. Abatekamutwe nibyo bibaza. Ninde ujye kutwereka? Umuhungu wawe arapfuye. Reka, reka, ntabwo reka nawe watigizwe, reka ubu reka, reka, reka. Yiyahura koko ku manywa y'ihangu. Ye wallahi ndemera duzi ko yiyahuye. Mana y'isi n'ijuru, Ariko- ni muntabara, umwana wanjye arapfuye we. Hasi buriya yahaze ikisha wallahi. Muntabare we, ibyo navugaga birabaye mwana we. Mwana wanjye arapfuye byanyabyo. Wasanga apfuye atagiye no gusara ibasi. Reba ukuntu gihagaze. Sinakubwiye ngo uri igicucu nk'umwana wawe. Ni kuriya koko wabuze ibiryo Niko bihaza wavuga umwana. wowe, navuze ngo iki? Navuze ngo iki? Navuze ngo umwana wanjye agipfa nkubona urenga. Dore shaka Mbone kubera kurakaza afite ururimi ikintu rwiza urenga sha. haruguru vuba vuba. Mwana y'isi. Wasanga bararenganye. Afite ururimi rwiza sha. Wasanga ari ubuteka. Waruguriye. Muze aho ngaho mwanjye mwiza abagabo namwe. Siko yanagondekagara. Ko afite imisatsi nk'iya se. Mwangabanyije ubwo nabahwanye namwe nkabagira nk'umwana. Murabura kumukure mu mukure mu mukure. Mukire vangwa bicucu. Wallahi. Umwana wanjye apfuye cyane. Mukure mu mushyire hari. Ni boro yigenga. Cyava gicucu wetero wetero hari cyavuga. Bana vuga. Umutumba urano wawutera aho kose. Terura mwana. Tewa gicucu wakosa agafuka k'umuceri. Harimo Gutera abizi ibihaha by'umuntu. Terura wowe. Fata fata. Wallahi. We wowe ni umugore wowe. Uhigurukira ahubwo ndabona ikintu wakibazamo imbaho. Ko mu nzira mworose. We umve hejuru we wimubangamira wowe wallahi. Reka mpamagara ambulance. Ese boss, iyo tuvugane. Hello. Iyo tuvugane boss. Umwakire yahuye n'umuntabare muhagire vuba vuba. Arapfuye mubanguke. Boss rero. Iki cyuyu urabona kimeze gite? Reka umuceri twirire. N'uruhinja rwawe ruremereye gutyo n'uruzingo rwawe. Twapfushije. Ariko bose muri make reka nkubaze. Ko turashobora. Reka nkubaze muri make. Hano twaje kwitwa umwana. Ahubwo ako kantu. Ni gute wavuga ngo twari kwita umwana twateruye umuntu twishyura gira avana vuba. Hano muri kuntera umujinya. Twari impyiko. Mwabagabo mwambabare namubakurikiye. Maze umwana ni nka nyina. Mwanteye purake z'ikibuno mwababona murenga hepfo iriya cyangwa ruguru iriya. Hapfuye umuntu. Byagenze gute? Yiyahuye. None se yiyahuye byagenze gute? Ngo yashakaga umunani. Yemayi, muzi ko ejo hari umuhungu yiyahuye kuri taje yo kwa Rubangura nawe ngo azize ko bamwimye umunani. Ntawe uburaye n'undi n'ubundi barayihamba. Kandi shapfuye n'igihembe cye. Siyo gipfa ku manywa kirareka gupfa saa 12.